rero sasa bari kukureba. Nitwa Michael, umunyarwandakazi. uri umunyarwandakazi. Munyihanganire urukundo ruryoha nk'ubuki, sinzi ko wabyumva ngo mbikubwire. Urukundo mani nk'akazuba. Mbere yuko wivuga ugiye gushaka akantu baririmbira kabereka ko umeze neza kandi uri tayari. Twagiye. Be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. Isigoye mu minsi ya none, aho urukundo umuntu bicendera, ishyari inzangano n'ubugome bifite intebe shenge. Yes, reka twigarukire, nizere ko bikomeje kugenda bimera neza cyane. So nkuko twabibabwiye tugiye kwinjira muri Heads Up Music Competition. Ubwo mvuze kwinjiramo mba ngiye kukubwira ko tugiye kuzana ba basore za nkumi harya bavuga ngo iki Iki se kandi ndamenye ushaka zakoze umuhogo. Hari gukora umuhogo, hari no gukora umunwa. Hari no gukora umunwa. Hari no kugira hari n'ubundi buryo bwo gukora umuhogo bamwenye cyaka. Ariko hari no muvandimwe uri inyuma ya kamera. Hakaba no gukora umuhogo, urumva? Cyajya kora nkabana bankuyeho. Hakaba no gukora umuhogo byo kubyaza umusaruro ijwi. Ubuhe buryo se? Nibwo ugiye muri ubu buryo. Muri ubu buryo. So cyangwa iki satire igaragaza kanega mu bungero. Umeze neza? Biracamo akamiliyoni ritayari kukarya. Okay, tangira bitwereke utarivuga man. Mbere yuko wivuga twereka ko akamiliyoni turi bukaguye. Nyorosha hano. Urabizi n'imfura no mu masura bibona, niyavuga urabyumva ntabwo ajya gira aho aguhisha. Sibanga aragukunda nibuta nabizi bimenye, ntuzigera umubabaza kuko ni wowe wenyine yizeye. Ufite umutima we kukubitsa amabanga ye, ni wowe rukundo afite, ntuzigera umubabaza. Wow. Okay. Ntabwo uzamubabaza. Wapi rwose. Ufite umutima we nawe akagira uwawe. N'uwanjye arawufite. Okay, ubwo ni ko ikisema akaririmbo ka Ivry. Ivry agira indirimbo zirimo message nziza, zubaka cyane ku bantu bakundana, ku bantu bafite urukundo rwa nyarwo, abatari abanyarwanda hari abantu ubona biba bishingiye ku butunzi, appearance, mbese bitimbitse bitari uko ruri, ubona ko ari ikishi inyuma. Ariko we arakuna atanga message nziza kandi gafasha buri muntu wese mu rukundo. Okay, ahibwire bano bantu rero sasa bari kukureba. Nitwa Michael, ndi umunyarwandakazi. Uri umunyarwandakazi. Munyihanganire mbaye umunyarwandakazi, kuko ni umunyarwanda. Oya, wari uri he? Wari uri?
donc sinzi gusa ndi hano ariko nta nicyo wanamuba waraye mu muvure cyangwa sekuru kimwe muri oya ntabwo byabaho donc nija mu kanya narisomye hari ikinyamakuru nari ndiho nsoma cyanditseho umunyarwanda ubu kagumamo nta kibazo twikomereze ndi umunyarwanda nkaba n'umusore ndi ingaragu tuyehe hano mu mujyi wa Kigali ku murenge wa Gitega abenshi barahazi okay that's the thing hanyuma rero hano ntago tubijyana kure tujya muri heads up imyiteguro igeze imyiteguro akazi cyane urebye ni amarepetisiyo byibuza isaha imwe ku munsi bitewe n'akazi kenshi mba mfite ndimo nditegura kugira ngo wenda nzaba umunyamahirwe ubwo ku munsi uri gukora pompage zingahe nta pompage ntazo ni imyiteguro imeze gute ni izi ni ukuba nafata umwanya wanjye ngafata gitari nkasubiramo indirimbo cyane cyane ziri hayi kugira ngo ijwi rigororoke neza ikindi nkaba n'amazi ashyushye aho ngaho muri miliyoni usigajemo angahe muri miliyoni cyangwa ntabwo urayifata wasanga hari abavandimwe bamaze kuyirira maze nko kugura ahantu ati mwe muhambikiye nzaza mpita nishyura cyangwa kuri butike uri kwikopera ati hari ahantu ngewe nzi ahantu baturanye urumva agahumuro karagukubita gahita oya ngewe buriya rero ukuntu nteye ntabwo ngewe njya mbarira ikintu kitaraza nkarahawe niko numva confidence dari dukeye abavandimwe hano banyuze ahangaha batubwiye ati element na medbeat bamaze kuyamaramo ba medbeat uyase kugira ngo niba bafite andi ku ruhande nabishinga wapi ngewe iyo mfite ahantu mvuga ati ahangaha bimeze nyayo bimeze gutya ibintu bihita bijya mu buryo ntabwo nabarira ikintu kitaraza icyizere ariko icyizere kirahari kabisa ahubwo kuri uwo munsi hazashya kwera reka twisubirire inyuma dusubire inyuma umunsi wa mbere uzaha yego kumva uravuze ngo urakomeje muri wowe wabyumvise gute wumvaga ari aho ugiye uzaharenga urugendo kari rurerure uriya munsi ngewe uranaje nabyiteguye ko ntari buharenge numvaga uje ari kuje gutsindwa oya ntabwo ari ukuza gutsindwa buriya hari ukuntu uza ukavuga uti wenda aha ni ahanjye ntabwo ntaharenga bitewe hari ukuntu hari abana bari warabareba ucabiranyamo hariya naho ugati mana ahangaha ni imparenga ninde wibuka waguteraga ubwoba mutakiri kumwe ntawe uhari ubu ngubu wavuyemo arahari arakana kari gafite tentire hano mu mutwe k'umutuku karirimbaga ngo ati kabisa ubwo we wagezeyo buhita umuha pasi utiri ubiti ahubwo se ugira ngo nge pasi sine nayimuhaye kare gusa ariko amahirwe cyo kintu nabonye ko amahirwe bitareba ku misusire ubwo waje gukora amahirwe yarayawe ntahajya yego hanyuma ngenda ndashaka umbwire wa munsi ubona aka link ko kwiyandikisha aka link ko kwiyandikisha niwe wagahaye Eri Michel Michel yatubwiye Michel Elia yababwiye niwe wahaye link Elia turi kumwana Elia n'umuvandimwe niwe ni Michel mise mbyibuka bise biromara mwari groupe mbere donc twari groupe bitewe n'ukuntu nyine ari ishano twari turimo tubona tugomba gufatisha hamwe tukazamuka ko yo mfatanyije ibintu biba ari sawa yatubwiye ko ari wowe wamuhaye link namuhaye link wayikuye link nahawe posti mwari mwatanze iriho information zose nimero aho wamsanga ni na buri kimwe cyose nandika nimero nandikaho Genesis bambwira ko nifuza kumwirushanwa mwambwira uburyo bigenda kugira ngo munajyemo ahita guha link hanyuma rero we na Elia mu byo mwirushanwa kuki mutaje muri itsinda manje donc jewe sinzona bajishe naho bajishe arambwira ngo ntago biri gukunda ndaje nkubwire mitamwe ati urabona deadline yarangiye tujyemo turi
dutandukanye gusa amahirwe wazagwaho bagufasha ubu ngubu aziko none se nyuma y'irushanwa muzongera mwihuze se ubu ngubu uko bimeze n'ubu turi kumwe n'ibi byose dukora tuba turi kumwe ntabwo tujya ku ruhande buri wese afasha undi ni byiza cyane abantu bari mu irushanwa banafashanya ubwo nutwara miliyoni uzamukubitamo nka turuwasi wati bro genda nawe umere neza ayo make ayo ni make ni pasupasu sina pasupasu ubureyo muri ahantu hamwe kandi muri mu murongo umwe nta nubwo bisaba pasupasu ikijya mbere nicyo mukora muzagabana wibuka indirimbo waririmbye kugira ngo uze mu irushanwa indirimbo waririmbye yego ndayibuka ubwo niyo kuri ako ka video cyangwa se indirimbo mu ma stage wanyuzemo yose kuva ku munsi wa mbere uzaha kugera mbere y'uko ugera kuri finale ndakeka uririmba indirimbo zitandukanye shana zirimbye izo iyo wibuka yakomye abantu kabisa aba judge arya ugeze uza ari kuri pano narahaje byagenze bite kuri we akazi naguteye ubwoba oya ntabwo yanteye ubwoba ntabwo yanteye ninde waguteye ubwoba harimo bita Morix uriya kabisa hari ahantu yageraga yavuga ijambo ariko tuvuga ati ndatashye iwacu rwose nazinze ni nk'aka yakubwiye wumva urahabya ati noneho ndatashye ako wibuka donc urabona njyewe ntabwo nashakaga kuvuga ngo arambwiye ngo ndatashye njye nashakaga kugira ngo ampe inama ndebe ko nakosora ni ukuvuga ngo niba yaravugaga ngo ahangaha ubigenza gutya nibyo nakurikiraga ntabwo ari ibyo kumbwira ngo nkuyemo ndatashye njyewe ibyo yambwira byose narabifashe ni sawa kabisa kandi bizakomeza no kumufasha indirimbo sasa wakomye ukavuga ati indirimbo ndayikomye hano kabisa yana impaye amanota nanjye ubu ngubu ndumva bimeze neza ni iyi ayasha zose nta manota kabisa ariko hari izindi ahubwo hari indirimbo naririmbye nkigera hano mu ishanwa bikaba ariyo ncuranga okay nta kibazo sinzi ko wabyumva ngo mbikubwire urukundo ni nk'akazuba wagira ngo nageze mu bwami bwawe iyo nkubonye mera nk'urwaye sinzarambirwa mu bwenge bwanjye ndagukunda wowe zingiro ryanjye mu by'ukuri ndagukunda wowe zingiro ryanjye icyambere na mbere urukundo nirwo nimirije imbere sineze na rimwe babaza uwa mbere y'umugisha icyambere na mbere urukundo nirwo nimirije imbere sineze na rimwe babaza uwa mbere y'umugisha ndagukunda wowe zingiro ryanjye mu by'ukuri ndagukunda wowe zingiro ryanjye nibyo tunyure no mu butumwa twumva icyo abantu bamubwira niba bamubwira agakomereza aho niba miliyoni bamubwira ati natwe dushyizeho akadomo n'iyawe bidakuka uyu nguyu yatubwiye ngo mbega umusore w'umunyarwandakazi gusa arashoboye kabisa ku bwanjye muhaye 70% afite ijwi ryiza okay uyu nguyu ati ni Ange Kicukiro mu batumirwa bose mwatumiye uwo abaye wa mbere kabisa nakomerezaho ibyiza biri imbere uyu nguyu yatubwiye ati ndabakunda ni SP ndabaye gatanu ku kandi umva mujye munsuza kuko kugira ngo ndeke kubareba napfa wayaho ni SP hagana he SP
niko tubwire espe hehe ubundi buri munsi ngenda kigusezeranyije pe. uyu nguyu ati ngo wahaye bona kuko nimero yanjye akamvugisha cyaburi muri seriye n'ukuri kw'Imana. uyu nguyu ati ese bose ko bankoma buri izabiyande ni sister Bona izabona nyirayo ariko ibyo ari byo byose tu. uyu nguyu ati nakomeza uwo mujama kweri mbona ashoboye uwo yari koko. uyu nguyu ati wow umutipe afite ijwi ryiza kabisa. uyu nguyu ati hey Bona kuko na Christian ndabakunda cyane mbaye ikaze. ati nkunda kubakurikira Bona ndamukunda umumera akanimero amamagare urabukoze. ati nza uyu nguyu uri kuvuga ko azagora byo ndaziguha zimuhe ndagutanze kakubayeho wenda gutanze ibi byarangiye. uyu nguyu ati nakomerezaho na Angelique urakoze cyane Angelique. uyu nguyu ati wow wa mutipe afite ijwi ryiza kabisa arite ariko ndabumva nta confidence za miliyoni yifitiye abandi bamaze kuzirira. uyu nguyu ati muri miliyoni naze mbe mukopye ahubwo ko ndabona nta wundi uzaba umurusha. turangirize kuri uyu nguyu. hanyuma rero ufite ubutumwa ugomba guha abantu abagushyigikiye abari kukureba uyu munsi abakubonyemo ubushobozi aka kanya n'icyizere utanga mu muziki mu hazaza yaba kuri finali na nyuma y'umuziki kuko ushobora no gutwara irushanwa ati mbonye igishoro karigira mu bucuruzi n'umuziki ukawureka. icyo navuga ni ugushimira abantu bose bamfashije gushimira cyane cyane mpere kuri aba ngaba bose ndabashimira byimazeyo kuko ni iby'agaciro bikomeye cyane. umuntu ikintu nababwira ni kimwe ni uko umuziki utarangiriye ahangaha. ikindi nyuma y'ahangaha hari ibindi byiza mbafitiye nateguye nzabamenyesha nzababwira aho herereye ibindanga byose ku byerekeranye rero n'irushanwa tayari mwitegure hazashya koko agomba gushya byo nk'itegeko ibyo ngibyo Michel reka tugushimire mwana urakoze cyane uraje kandi then one chance nawe akamiliyoni n'akawe cyane kabisa. reka tumuherekeze twita twakira n'umundi wa kabiri nawe uri muri Heads Up Music Competition. iki cyumweru ni icyabo reka tukibaharire kugira ngo tumenye ibyabo neza ubundi ku itariki 11 natwe tuzavuga ngo uyu nguyu abaye umunyamahirwe arayitwaye wa kabiri n'uyu wa gatatu n'uyu hanyuma turebe nimba na season ya kabiri nayo igomba no kuba ikomereza. uracyari kuri Genesis TV ikiganiro ni Avenue 387. reka twizere ko ukomeza kumererwa neza cyane. uracyari kuri Genesis TV ikiganiro ni Avenue 387. dukomereje n'umutumirwa wacu wa kabiri kuva muri Heads Up Music Competition. niyo mpamvu Bona agiye kubikora kwa kundi nyine. Bona ndahari meze neza ariko mu kanya utangiye ngira ngo urasha imbogo ntabwo heruka kurasa imbogo wanze umaze iminsi urya neza kubera wategereje ko mvuga ngo wumve ko ndasa imbogo barana zirashe ntiwabyumva nawe nturiho. ndahari cyane ngiye so reka twakire nk'uko twari tubabwiye tugiye kwakira undi wa kabiri nawe n'umwe mu bakiri mu irushanwa rya Heads Up Music Competition. murabizi nk'uko twabibasezeranyije iki cyumweru ni icyabo bose uko ari 10 baba bagomba guca hano bakabiyereka mwagiye mubafasha kugira ngo bagere hano uyu munsi. so kankaraga intebe umeze neza cyane unadakonje urakonje umeze neza urakonje umeze neza ubu tuvuze ngo duhaguruke ducinya akadiho waba uri cyane abanza wereke bano bantu ko umeze neza bari kutureba mbere yuko wivuga ugiye gushaka akantu baririmbira kabereka ko umeze neza kandi uri tayari. twagiye murakoze. Be strong and take courage. Do not fear or be dismayed, for the Lord will go before you, and His right will show the way.
take courage, do not fear or be dismayed, for the one who lives within you will be strong in you today. Oi, azandor. Ari ukuririmba mu kinyarwanda n'icyongereza n'ibihe bikorohera? Ndatekereza byose. Biterwa na inspiration n'uko na umeze. mood urimo cyangwa biterwa n'amasaha? Ngira ngo n'amasaha nayo ajyana na mood byose. Hari nk'igihe kigera Christian akaba avuga igifaransa, hari n'igihe kigera simvuge, cyangwa hari umuntu uba wibutse wo mu Bufaransa. Kareka biterwa n'ibyo yariye cyangwa yanyoye, biterwa n'amasaha sha. Ngo bibwire bariya abantu ninde turi kumwe. Ngewe amazina nitwa Iradukunda Fabiola, ndi umwe mu barimo guhatana mu irushanwa rya Heads Up Competition ribera kuri Genesis TV. Nishimiye kuba ndi hano muri uyu mwanya. Okay, hari umuntu wo mu rugo ubizi kuri hano? Ndumva babizi, barabizi. Ubuse hari uri kutureba? Birashoboka, ntabwo ndi sire. Ntabwo uri sire. Okay, so katwigire ku irushanwa n'ubundi ni nayo mpamvu uri hano. Wagize amahirwe, uri umwe mu bageze kuri finale mu 10 bariyo. Aka kanya miliyoni iri mu biganza byawe, cyangwa warangije kugira usigaye mangaye muri miliyoni mwana? Oya, nukuyipangira, nugukora plan. Ntabwo urayipangira? Oya, ntabwo ndayipangira kuko abantu batumirwa uyu munsi nta confidence bafite. Aba bari mwe bavuye hanga bari mu madeni. Ni byiza kubanza kuyafata, ubundi ukabona gutangira kumenya icyo ugiye kuyakoresha kugira ngo tuzababwire ko ari cyo twakoze. Numvaga ubu ngubu ari ayawe nari nzi ko uyafite ubu ngubu, noneho uracyabara ko undi se ubona. Hari undi ubona mwahatana? Oya, twese ubu ngubu turacyafite amahirwe kuko twese nicyo twaje dushaka. Okay, uragukanga abantu, urabura gukanga diverisere umubwire yuko usigaje modesa, umubwire ko waguze ikibanza ubu byarangiye usigaje kwishyura. Reka dusubire inyuma Heads Up ijya gutangira umunsi wa mbere ubona link ukohereza usaba ko ujya mu irushanwa. Ndashaka kumenya ukuntu wari umeze icyo gihe, ahantu wari uri, aho wakuye link naho yiri coding. Oya, aho ngaho nyine naho yarari. Murakoze, ngewe ntabwo nigeze mbona ngo mbonye link ngo ndaprayinze, ahubwo byari mu gihe cya covid, mu gihe nyine bitoroshye. Noneho nsangwe ndeba Genesis TV, cyane cyane mu wanjye ni uyikunda, akabura avuga ati hari imiziki none ishyushye, televiziyo ngibi bimeze nabi. Turamusuje, yitwa Nicole Fira, turagushuje rwose. Nuko none harambwira ati twirebere, twice muri sawa turareba, tujya kubona tubonamo Heads Up. Ufite ukuntu hari Heads Up competition, hari ikintu cy'ibara ry'umutuku, kiriya kirango cyayo, no nkunda n'ibara ry'umutuku, birakubise, mbona ni ibintu byiza, kandi noneho mbona ko ari irushanwa riteguwe na televiziyo, numva kandi irushanwa riteguwe na televiziyo. Twumvishije ngo ni yowe n'umumama n'umudamu, tuvuga ati njye numva nibisanzwe kuko ntabwo nasanzwe nitabira ama competition, ariko arangije arambwira ati wagerageje. Nuko mitangiye kureba noneho amakuru ndeba yahagije, nibwo nahitaga mvuga ni reka tubigerageze. Nabikoze uwo mwanya, nta nubwo natinze uwo munsi, muri amasaha nibwo nese mbikora, ahita ndikodinga n'indirimbo tutatwohereza. Byari mu masaha y'umugoroba, y'amasaha ku mugoroba, kuko icyo gihe na video twayifashe nabwo mu mugoroba nyine mu kanya gatoya maze kwa praying. Okay, ubwo ngo ujya kumva ngo baraguhamagaye ati nawe twaguhisemo cyane. Nagiye kumva numva okay, ofete numvaga ko atari nabyo bitari serious, navuga ni kwako n'umuntu ashyirayo ibintu kumva harimo requirement ko kuba wirecordinze, umva wirecordinze uvuga uti semana yanjye harimo nabandi ibyo nohereje birasa neza, hari nabandi biragenda bitese no gushidikanya. Noneho navuze ni byanze bikunze, okay reka tutegereze. Ngiye kubona bamumagaye, naratungura ndavuga ni
nabo bamugenda babwira ni bya bintu rero mbigiyemo karabaye mbigiyemo nuko nahise nangira kumva mbigiyemo kuko kugeza ubwo twaje bwa mbere hano nkabona abantu benshi dushushanyirize uwo munsi wanjye umunsi wa mbere uza kuri stage ugera hariya hasi kuri escalier hari abandi ijana iki wibaza ibibazo byinshi kwanza ukitekereza ko ugiye kuza utangiye kubwira uko muzabikora uko ugomba no kwitwara kugira ngo uze imbere ya kamera noneho naje ntasanze abantu benshi kandi ukumva noneho hari ukuntu uri kumwe n'abandi ugasanga bose bari bafite courage umwe aririmbira undi afite gitari undi araza abona ko ari umubani itamana n'abasani ubwo bugatangira kukwica rero nagendaga mbaza ndise nkareba abakobwa barimo nkabona buri wese afite agakoresho ke biba biteye ubwoba kavuga se hajya ngiye mfite iki gituma uriya muntu nshobora guhagarara imbere ariko nkavuga tubaramamagaye reka nkore icyo bamamagaye baramagaye barambonye reka nkore nanjye ndebe ni experience nyibone reka baburetse tubare utarajya stage wabonye abo bantu wumvaga ko uwo munsi hari icyizere gituma ukomeza mana reka nkubwire icyambere cyo ufite ubwoba icyambere cyo hari aho tuba tutari hano imbere ya kamera mana yanjye buri wese ubona mu isengesho hari urimo urasenga byavugaga umwe asohoka akubwira ati mbonye mbona hariya bitoroshye ikintu navugaga undira ubwoba nicyo cya mbere kuko nzi ko iyo ufite imbaraga ushobora gukora ibintu byinshi by'ibitangaza undira ubwoba ndinde kugerayo ngo ntekereze byinshi kuko utakeje byinshi n'icyo wari ushoboye kirakunanira nicyo natekerezaga cyonyine kandi nkabona byari bikomeye uburinjiye ngibutsa pano wasanze imbere ni abahe ba judge bari bakoze nasanze of course the boss Marie France mbona umunyamakuru yitwa Nadine era Rwandaise mbona na umuproducer Morex ubwo ni umunsi wa mbere ndumva ni umunsi wa mbere nibo bari bahari ni umunsi wa mbere nibo bari bahari icyo gihe hanyuma rero buratangiye uraririmbye nenda guteye ubwoba rero bose bari baneye ubwoba ntabwo navuga ngo ni umuntu umwe kuko icyambere cyo Morex najyaga nanamwumva naramubona umva ntabwo nayo kumenya ngo wenda uyu n'uyu yaranera ubwoba cyangwa nagabonera ubwoba muri France najyaga mubona mu mafilime mva ntabwo nandi makuru nari mfite menshi mpagaze imbere ahanga nibwo nari mfite ubwoba nyine mvuga ni kamba yambaye ariko bose baniraga ubwoba wigeze uhura na Bona ari kuri bwa kabiri byagenze gute yego koma nanjye okay uvugisha oya nagutera ubwoba kuri finale ntago azaba ari kuri Pano ntago azaba hari reka nkwibiri banga byagenze gute kuki mwibanga abandi utarabibiyeza oya urumva naje gusanga bari gutinya bazi ko uzaba uhari ntago azaba hari kuri Pano uwo munsi mfite urugendo finali izajya kuba ntari mu Rwanda aracalenjinga nicyo nabasha kuvuga rwose abanza akakureba yitonze gutya akakumviriza ubundi ukabona ukubita akajisho ubundi yanjye akakubaza koko yarambajije kweri imbaga nk'ikibazo kimwe wibuka yakubajije ndashobora nashakaga yari iyi ngiyi kuva kwa mbere yahise ndirimbisha bwa kabiri oya se atirimba bwa kabiri twumve ubundi arongera ngo buretse tubanze twumve ukabona ko banje gukubikamo ubwoba mbere yuko najya icyo gukora Bona kukura arabikubwiye ngo abana b'abandi bateraga ubwoba uti nayanjye dore ngo uyu wa mbere oya ntago ari ukumutera ubwoba nagutera cyane kubwira ati bigenze gutya binyuze muri ubu buryo nyine ntago ari ubwoba ahubwo ni nyine ufite ni bya competition nyine uvuyemo utabaye challenge wumve ko hari ikintu wakoze utari expectingaga byanze bikunze nibaza ko nacyo oya nk'ibyo nk'impamvu ngiye mbikora rino rushanwa ntago arijemo ko kurushanwa gusa na nyuma yaryo azakomeza aririmbe nkatwe aba judge ikintu tuberaho ni ukumubwira kuko hari nk'igihe ushobora kuza unarapa ati no hogoza kandi ugasanga mu by'ukuri abikoze neza kurusha uko yakoraga ibindi ntago ari ukubatera yes uribuka indirimbo waba wararirimbye ndikavuga ati iyi ngiyi ndayikomye kabisa mu nshuro wahanyuze zose kugira ngo ugere aha ugeze uyu munsi zose nibaza ko zari zinkoraho zari zifite icyo zishatse kuvuga ariko wenda ahantu nabonye navuga feedback nziza maze kugira ngo kwikosora utwo bari bambwiye ni muri imwe
Abba Father, let me be yours and yours alone. May my way forever be evermore yours. Never let my heart grow cold. Never let me go. Abba Father, let me be yours and yours alone. Okay. Nibyo tureba n'ubutumwa bw'abantu tunarebe ubundi twumva icyo abantu bamubwira nawe kuko nibo bakiriya bacu twese mu muziki nibo bazagushyigikira n'ubundi. Okay, uyu nguyu ati ngiye mu mwuka arashoboye tu kandi turitiranwa asige namba wayagenda nta byanimera. Uyu nguyu atubwiye ngo ariko baburetse ashobora kuba ashaka kumufasha agasiga nimero se ukamushuka ukaba wamushuka byaraza kubikora mu kanya uyu mushuka. Uyu nguyu atubwiye ngo salama batarama y'abana Fabiola ararenze ariko yigeze kuririmba gakondo ndumva nimba ntibeshye. Wigeze uririmba gakondo muri Heads Up? Banayindirimbishije. Yarayikuririmishije. Okay. Uyu nguyu ati ewana kabisa mbuze icyo mvuga n'icyo ndeka ndabona abo bana bose barenze ubwo ngubwo ronze nyine tuzaba tureba utwara irushanwa. Okay, niko bimeze natwe nyine ubwo nuko. Uyu nguyu ati abantu muri kumamagara amashaho ati warakeye pe nakomerezaho ni Angel ndabemera. Uyu yanditse message ifatanye bya tari sinabasha kuyisoma umbabarire cyane nayifatanure yongera yisubire. Uyu nguyu ati courage kabisa ni sister Bona. Uyu nguyu ati Fabiola ararenze kabisa. Uyu nguyu ati Fabiola miliyoni niye muyimuhe aka kanya se. Uyu nguyu ati Fabiola muri gospel ndumva aje kubafata kunda Imana imufashe azabikomeze gusa. Uyu nguyu ati wow noneho mbuze icyo mpitamo kabisa yaba Michelle yaba na Fabiola ndabona bose barenze kabisa ubu ndi kwibaza abari inyuma uburyo bo bameze ati ntago nongera guhitamo uwo mpa miliyoni. Oyise wifata ubundi wazategereza itariki gusa. Okay, dusoreze kuri uyu nguyu ati Fabiola ndamuzi kuva muri Heads Up itangira ni umukobwa wari ufite imbaraga nyinshi kabisa ati ahubwo numvaga ubu ngubu yaratangiye no gukora indirimbo ze Imana imufashe azakomereze muri gospel. That's the thing. Ngaho rero ufite ubutumwa ugomba kugera hano bantu. Ufite icyo ugomba kubabwira, hari icyo basaba, hari ugomba no kubashimira baragufashe kugira ngo ugere aha ngaha. Bagufashije bose kuva ku munsi wa mbere kugera aka kanya. Gura n'ababwira n'abagukeneye havuyemo nimero. Murakoze cyane, murakoze cyane. Mbere na mbere ni ugushima Genesis abo bakorana muri iki gikorwa ndetse n'uburyo mukora kugira ngo entertainment ikomeze gutera imbere mu Rwanda. Nongera gushima ko nanjye nagira amahirwe kuba muri iri rushanwa. N'urugendo rurerure twaciye muri byinshi harimo abantu bashoboye ariko twagize amahirwe. Rero ndashima cyane Imana ariko nkongera ngashima nabo yakoresheje bamfashije kugira ngo mbengeze ahangaha. Ntabwo byari byoroshye twizemo byinshi n'ubu turakiga kandi riracyakomeza. Rero ni ukubabwira ngo mukomeze mudushyigikire n'ubundi finali ni tariki 11 nyine uko babivuze. Turacyafite rero turacyabakeneye kugira ngo mudushyigikire. Ubundi nitwira dukunda Fabiola n'ubundi kuri ku mbuga nkoranyambaga yaba ari Instagram, Facebook ndetse na YouTube. Ibindi Mani bamugisha. Nebye reka natwe tugushimire cyane ubwo courage kandi bonne chance Ronze twizere ko miliyoni twizere ko murakoze cyane tuzayarira hamwe cyane. Reka natwe tuberekeze tugaruke turacyafite n'undi nawe uri muri Heads Up ntujye kure ya televiziyo yawe. Yes, reka tugaruke nkuko nabibabwiye babiri bamaze gutambuka bose bari muri Heads Up Music Competition irushanwa abenshi murarizi ryagiye rinyura kuri Genesis ariko ku itariki 11 z'uku kwezi kwa 12
turamenya uzaryegukana kuri wowe. Ubwo urakomeza unatwandikira ninde uha amahirwe. Hari abamaze gutambuka hano wagiye wumva uko baririmba, hari abaje kuwa mbere, hari n'abandi tuzaha umwanya ku munsi wo kuwa gatanu. Ubwo ngubwo urakomeza tubwira urahande amahirwe urababona gute. Ubwo ngubwo nyine duhita dukomeza no kuwa gatatu. Christian igaragaze hano. Bro, umeze fresh? Umeze neza? ibintu ni wane. Okay, reka tubigenze gutya mbere yuko ubwira bano bantu, mbere yuko babwira uriwe, banza ukoreshe gitari ufite mu ntoki. Ibyaza umusaruro kabisa. Isigoye mu minsi ya none, aho urukundo umuntu bicendera, ishyari inzangano n'ubugome bifite intebe shenge, urambera uwo nisunga. Isigoye mu minsi ya none, aho umuntu yanga undi, ishyari inzangano n'ubugome bifite intebe shenge, urambera uwo nisunga. Yelele kubaho n'ukubana nyabusa, gira nkugire mbere imfura, jye nkwirahira nishimire kubaho. Iby'isi n'akamaramaza, urukerereza cyombera igitangaza, watuma mbaho nseka mbere urukerereza shenge we, urukerereza bagenzi shenge n'akamaramaza, cyombera igitangaza, nseka. Wow. Iyo ndirimbo ni yandi uririmbye? Indirimbo ni ya Mani Martin yafatanyije na Clarisse Karasira. Okay. Ubu ngubu ngira ngo nta gisigaye, ibwire bano bantu. Babwira uriwe. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Nibizi Jean Claude, uzwi ku izina rya Shema, akaba ari ryo zina nkoresha muri music. Nkaba nishimiye kubana namwe abari kundeba, abafana banjye ndetse n'abandi muri rusange bakunda Genesis TV. Nk'uko rero babibabwiye bagitangira, turi mu marushanwa ya Heads Up Music Competition. Twatangira rutari urugamba rworoshye, n'ubu ruracyakomeye ntabwo byoroshye. Tukaba twarageze kuri final kubera Imana. Tukaba tubasaba support yanyu kandi twishimiye kubana namwe. Murakoze cyane. Okay, ubwo ngubwo mwamwumvishe. Reka dukoreshe Shema. Kuko niryo ry'ubuhanzi ryo mu muziki two gucanga abantu. Genda hera hafi, duherukana utarahindura statimane, ntago nareka kukavuga. Anyway, ntago njya nkunda kuvuga on my relationships muri media. Nibyo bari kukubwira. Okay, status ntago yanashoboka ko yarahindutse ntiyahindutse. Yarahindutse. Nicyo ntabwo tujya kubaza amazina ye. Ndetse kubwira congratulation gusa. Wakoze ibintu byananiye mbona. Ewana umva nkubwire. Ntabwo byananiye nuko ntarabishaka. Ahubwo buriya reka nkubwire rero. Status yarahindutse. Madamu ndabizi kuri kundeba. Ndagukunda. Ndakwemera cyane. Ubwo turamusuje natwe niba ari kutureba. Reka twite twisubirira inyuma dutangiye. Umunsi wa mbere ufata ka video ukakohereza ahantu hari ukuye link yo kubyohereza, cyangwa se n'uburyo wiyumvaga icyo gihe. Ushobora no kuba atari nawe wabikoze. Naho wakuye amakuru. Hari mushuti wanjye wanyoherereje link. Arambwira ngo hari irushanwa ryitwa Heads Up, ntago wagerageza amahirwe ko nzi kujya ukunda kwitabira competition. Ndavuga reka ngerageze, wenda nta wamenya bishobora gucamo. Icyo gihe nabikoze nkiri umusore. Ngira n'amahirwe ngiye gukora finali ndi umupapa, ndi umugabo, nako ndi umugabo. Umugabo wubatse. I'm really proud kuba naragize indi stati
kandi ni n'ikintu gikomeza kumotiva cyane no gukomeza career yanjye. Nagize umudamu mwiza unshyigikiye nkunda ndakwemera cyane. Okay. Hanyuma rero miliyoni se ni yawe? Bon, miliyoni rero ni yacu. Oya. Ni yacu twese. Ariko buriya kubera Imana burya yanaba ni yanyu. Hari abandi bamaze kuyirya bageze muri 600. Nje nta n'igiceri na kimwe ndakura. Uzi impamvu? Kubera ko nize gusevinga. Ubu nje narasevinze. Bivuze ngo nayarya ntayarya nje ndasevinze. Ibyo kurya ntibindeba. Ayo kurya urayafite. Ariya kurya ni imbere cyane. Miliyoni iri kuri konte broken. Nshobora no kuzayifata. Ishobora no kuzafatwa n'umwuzukuru wanjye. Okay, aho ni sawa cyane. So yarahereye mu rugendo uko wabonye video uburyo wiyandikishijemo. Baraguhamagaye wa munsi uraje hano ugeze hariya ku muryango hasi usanze abandi bantu ukagira ngo ni isoko ryaremye. Umwe arimo arakubita ikibazo, undi arimo arahogoza, undi arimo ararapa, bicangacanze. Icyo gihe wahise utekereza iki? Njyewe nkigera hariya ntabwo nzi uko bizaba bimeze, ariko narabishushanyije nyine mbifata nk'uwo munsi ngiye kuvuga. Umunsi w'imperuka. Impamvu mvuze umunsi w'imperuka ni uko buriya abantu bose bazaba bashaka kujya mu ijuru ku munsi w'imperuka. Ariko ntabwo twese Imana izadufata. Sibyo? Hari abizafata bitewe n'iko bitwaye n'imihigo bahize n'ibikorwa bakoze. Icyo gihe bizajya biba delibera. Rero ntago competition, ntago tugira amahirwe tugeze aho tugomba kuyikorera. Amahirwe atangira mbere tutarayijyamo. Kubera ko niho habera imyiteguro bya bindi nyine bavuga ngo nugusenga, tuzagera igihe batudelibera tujya mu ijuru cyangwa ikuzimu. Rero njyewe nkihagera naravuze nti byari byose ngiye mu ijuru. Ndavuga nti Mana ahubwo uru rugendo ruzaba amahoro. Nabonye ko abantu bose ari urugamba rutoroshye, ndabwira Imana nti wanzanye hano, hari impamvu wanzanye hano, reka nkomeze ngende, aho uzampagarikira nzahagarara. Ko ntago ari njye nyine wabyikoresha. Utanze urugero rwiza. Reka ndukomeze muri iyo nzira. Uhuye n'abandi mugiye ku rubanza hamwe. Urinjiye mu muryango uhuye na babandi baca urubanza. Urigaragaje. Wasanze bwa mbere kuri pano. Umunsi wa mbere ni nabaye bajaje bari bakoze. Umunsi wa mbere nza kuririmba, niba nibuka neza nshobora kuba narahuye n'umuntu witwa Fazo na Evidex na France. I don't remember well, ariko nabo ngabo yego. Ubwo yaho nimba ari Fazo yabaga kumwe na Evidex. Yego, nabo ngabo nahuye nabo. Muri bo hari waguteye ubwoba? Sinavuga ko ari ubwoba, ahubwo kubera ukuntu nyine kera n'iki mugani w'aba bandi najyaga ndeba Marie France akina bana nkabona she's my actor nyine wundi wa mbere nshaka kuzahura nawe. No. Actually nago wavuga ngo she's your crush cyangwa she's whatever. Erega crush so kuvuga ngo ni umuntu. Hari ababivuga, impamvu bivuze gutyo nuko nibutse ko barabona bivuze hano ari kuririmba aravuga ati Marie France rwose niyo navira maha ngiye mfa kuba nkubonye. That time it was true. Ariko crush ushobora kubivuga abantu bakabifata. Okay, nibyo nari ngiye gusobanura. Crush hari abantu bavuga ngo ni umuntu watereta. Babyumve neza. Nuko nanjye nshobora kugirira umuntu kuba mvuga ati ni crush wanjye kandi ari umukecuru bitakunda. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Yari umu-actrice mwiza mu ma movies, nakundaga ukuntu yakinaga. Nyine nkinjiramo hano I was really surprised kubona umuntu nkawe yicaye agiye kunjajinga. Naravuze nti ntago nagize ubwoba, ahubwo naravuze nti wow, muye na wa muntu gutera akabara gato. Muye na wa muntu nyine nakunze ukuntu yakina. It was good. Wowe ntago wigeze uhura na Bona kuri pano? Bona twarahuye, ariko ikintu kimwe navuga kuri Bona ntago ari uko turi kumwe. Oya kivuge. Muri kuri finale ntago azaba ari kuri. It's okay, ntacyo bitwaye niyo yaba ari no kuri pano nge ntago natinya kumuvuga. Ntago narya indimi baho. Ntibishoboka. Ntago ndya dodo.
Bona ikintu kimwe namuvugaho nyine Bona iyo ageze kuri televiziyo aba yigize umuntu witonda naba nta kandi ndi buvuge kandi ntago ndi buyivuge kuko simbizi gusa nyine nabonye ari umuntu witonze cyane ndavuga uyu mujaji witonze buriya koko ushobora kuba nta miyaga ari bunkiriremo ariko ndikomeza ndavuga nti n'ubundi yayishyizemo se byibuze bazi ntago muri byari comment cyane naguhaye nihe wibuka muri comment yampaye rero ntago zari mbi nta nubwo zari ariko nyine zari nziza ariko ntizari nziza cyane anyway he's my motivator kuko yanteye courage yo gukomeza gukora cyane kandi it was good yeah ariko yabikenewe rega rumva imuna kubwiye ko ibintu byose ari byiza urirara abandi bari kugukoma mine oya nibyo okay ari indirimbo ushobora kuba warakoze mu rugendo rwose mu ma stage yose wanyuze ukavuga ati man ino ndirimbo ndayikomye kabisa urayibuka se navuga ngo okay wowe hitamo sibyo n'undi ugiye kuyituririmbira mu ndirimbo wakoze mu ma stage arenga angahe harya na 3 4 mwanyuzemo hano yose hitamo muzo waririmbye uvuga ati wenda iyi kuba narapasinze yabigizemo uruhare runini cyane nivuga izina iririmbe amarira ntago azashoka ku matama yawe oya ntago uzarira amarira ntago azashoka ku matama yawe no oya ntago uzarira oya ntago uzarira no oya ntago uzarira wino tujyane ahantu ukunda wihera ibyawe ndabizi birakunyura nakuguriye agakanzu k'ibara ukunda na twa dukweto twiza tw'umweru wambwiye uko uteye nuko ugenda binkura mu byanjye byose nkaba uwawe narakwihebeye amarira ntago azashoka ku matama yawe no oya ntago uzarira okay reka turebe no mu butumwa rero bw'abantu ubundi dukomeze ati shema vraiment courage aririmba neza okay uyu nguyu atubwiye ngo ewana kabisa ndabona uwo mutipe nawe abizi umuntu ucuranga gitari biragoye kuba wavuga ko atari umuhanga yaranditse atari umuhungu okay ati ko mudukupa Eric nitwa Eric ntago tujya twitaba telefone mu kiganiro nk'ubu ngo urabona ko message nk'uko abikoze gutya andika message nk'uko wari ubikoze uyu nguyu ati mwiriwe neza ndi Queen ku Gisozi mwahatwitse pe ati ngo tumuhe indirimbo urakoze cyane ati umva basa ati uwo mutipe ndabona irafatanye ati amahinga ngo none se Sandrine ameze ate ngo shaka courage kabisa ni sister Bona Sandrine ni ndese kandi Sandrine ubwo ni sister Bona nyine ubwo Bona nasubize Sandrine ni niko abajije none sister Bona nge naba nahuriye ubwo yari kuba sister Shema ahubwo urumva okay Clemanti ubwo adusobanurira Sandrine ubajije cyangwa yari ubajije Shema wenda akaba abica biragije we iryo ni izina yitwa sister Bona nta Sandrine azi uyu nguyu ati hey ni wa mwana Shama Teta Pretty nabasuhuza
uwo muntu uko ari hejuru cyane ra okay imbere cyane ndagusubije uyu nguyu ati umutipe kabisa afite confidence za danger nizere yuko kuri finale nabwo azaba zifite ntago wakumva uburyo ntegereje kureba uzatwara irushanwa okay uyu nguyu ati man Chris na Bona ngewe nifashe kuva uyu munsi nta mwana n'umwe ndongera kuvuga yuko azatwara iri rushanwa kuko ndabona abo bantu bose bari kuza aho ngaho bakaze okay uyu nguyu ati man irushanwa rirarenze kabisa ati ndabona finale bizaba bimeze neza cyane mu mutubwirire courage ariko azaririmba iyo ndirimbo yahereyeho ishobora kumuha amanota okay urakoze cyane uyu nguyu ati ewana kabisa abantu bose banyuze kwirigara uyu munsi mbuze uwo amanota ati kuko amajwi yabo n'uburyo baririmbamo bwabyo urabona ko repetition zigeze kure okay that's the thing dusoreze kuri uyu nguyu atubwiye ati ndabona bitoroshye kabisa kuri finale Chris na Bona nizere ko muzaba muhari kuri pano ubundi mubaha amanota twe ntabwo tuzaba dutanga amanota kuri uwo munsi ahubwo amanota nyine ubwo nayanye aba judge abandi bazaza rwose surprise ni surprise hanyuma rero Shema ufite message ugomba kubwira abantu ufite abantu bagutoye kugira ngo ugere ahangaha ufite hari icyo basaba n'ubundi ntabwo urugendo nyuma y'irushanwa icyo ugomba kubahereza ibyo byose ntabwo bizarangira n'irushanwa wasanga abafana banjye nkunda mfite ku mutima mbere yuko mbabwira ijambo rindi ku mutima reka mbanze mbatura akaririmbo twagiye Remember those days I used to play ngo nzabona umuntu nkawe I can't believe that I finally found the one sinagusabye imana rimwe si kabiri si gatatu narayititirije none I finally found the one nzagukunda ukuri nge nzahora huri nta munsi n'umwe uzagira irungu mu gihe cyose nkiriho nzagukunda ukuri nge nzahora huri nta munsi n'umwe uzagira irungu mu gihe cyose nkiriho When you wrap your arms around me, it feels like home, it feels like home. When you wrap your arms around me, it feels like home, it feels like home. Baby, carry home. ukaririmbiye umufasha ariko nkaririmbiye abakunzi bafana banjye ngendeye kuri message irimo ariko mwagiye kumva n'amana we nawe rega ari mu bafana nyine ni ukuri abandi bafana banjye indirimbo ni yabo yanyu areke kukuzimuza kandi abafana banjye reka mbabwire abafana banjye sibyo tujye tureka kugira ibintu bya ngongwe umufana wa mbere wanje imbere cyane madamu wanjye iyi ndirimbo ni abafana banjye ariko hari ubungirije ku gitero cya mbere wabanjirijeho utari kuririmba mbwira amagambo yacyo ugeze hagati Remember those days I used to play ngo nzabona umuntu nkawe I can't believe that I find renza birasobanuye ngo oya renza kandi byo gusa arashaka lyrics gusa I can't believe that I finally find the one okay sawa ni ibyo twashakaga hanyuma akamesaje kanyuma n'imyiteguro yigeze ubundi twikomereze bafana banjye nkunda na presidente wanyu nagira ngo mbabwire ko mbakunda cyane twese turi abahanga nabo mwabonye nabo muzabona turakundana turi umuryango we are at the final icyo tubasaba ni amasengesho twese turabideservinga ariko Imana igena abagomba gufata ibyo yabateganyije bitewe n'umugambi wayo niba koko ibona ko uyu muvandimwe wanyu wicaye hano mufana mukunda ari ugomba gutwara irushanwa azaritwara nataritwara it's not the end talent lives in us
tuzakomeza dustruggling kugeza at the end of life. Okay. So icyo nababwira nuko mutagomba gukuka imitima, nta kintu kizaba cyabaye kidasanzwe. If it happens, tuzamanika amaboko. If it does not happen, tuzakomeza kandi tugume muri Yesu. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Okay, reka tubishire bro. Kandi courage, bonne chance ubwo ruhanze. Twizere ko kabiriyoni uzaba gafite ku mufuka wawe. Ni imbere cyane naho ngaho naragasevinze muri konti broke. Agasheke nyine azakamanukana. Kameze neza cyane. Hanyuma ndabashimiye mwese cyane Genesis TV mwakoze kunyakira. Ni iby'agaciro kubana namwe, Bona, Chris n'abandi bose muri rusange, kameramani. It's a very nice thing kuba hano kuri Genesis TV. Imana ibaha umugisha kandi komeze barinde. You're making me a star. No kuba ndi kuri televiziyo birahagije. Ntaribi. Nunagitwara uzagaruka ha tukibyinire ushimira abantu bose bakora. Wa mugani. Niko bimeze. Yego reka tumwerekeze. Tureta tugaruka dusoza n'ikiganiro cyacu tunakubwira uko byifashe hirya no hino mu myidagaduro ubundi dukomeze kubana nawe neza. Turagaruka mu kanya uracyari kuri Genesis TV ikiganiro ni Avenue 387.